Ukuntu afata agacyayi ke, ni umukene, n'umugati we, ariko ukabona ko afite uduconfidence nk'utw'umuntu ufite amafaranga. Ni ku kazi, aba yegeretse n'akaguru ku kandi, kuba ikamambiri. Ni umukene, ni umutindi, ariko aba afite confidence. Ufite ikihe kibazo muzi? Wararenze akaguru kandi boss ari gucaho. Akaguru ni akanjye, ako nakarengejeho nako ni akanjye. Boss nigeze murenzaho akaguru? Ese boss arashaka ko mukorera akazi cyangwa arashaka ko muha icyubahiro? Nicyo nshaka wo muri ibyo bibiri. Wewe ukwiye guhindura imyitwarire yawe nimba ushaka gukora hano. Nimba boss ansaba guhindura imico yanjye, yaramenye nkuze, aho guhindura imico ndahindura boss. இது உன் ஓனருக்கு இல்லை. Aya ngaya agenda uyahe boss wanyu. பரவாது. Umubwire nawe ajye kugura ingeso, ajye kugura discipline. Mbonye nta discipline agira. Ni umukarani w'umukene ariko ufite agaconfidence. இவன் சாதாரண ஆள் இல்ல. Uyu mujinga எல்லா பயலையும் umunsi umwe nataba imbwa, ni ibintu ni bibiri. Umuntu utubaha abakire gutya, umunsi umwe azayobora isi. Natayobora isi, azaba imbwa rubebe yirukanke ku gasozi. Niyo magambo umusaza hano yavuze.